Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe bene data amena tugeze mu mwanya mwiza twumvamo ijambo ry'Imana umwanya dukunda nkuko tubimenyereye ijambo ry'Imana ni ryiza turaryubaha niyo mpamvu uyu mwanya uyigeze nawo tuha agaciro kubera ko ni umwanya Imana ishaka kuvugana natwe kugira ngo buri wese yumve message y'Imana kubera ko Imana ni nziza tuba twaganiriye nayo twavuganye nayo twayibwiye biri ku mitima yacu ariko aka kanya nako iyo kageze duca bugufi kugira ngo twumve ikitubwira mwakoze kuza mu nzu y'Imana Imana ibahe umugisha kuko ni byiza gutera intambwe tukaza imbere yayo Imana irabikunda cyane Imana rero igiduha umugisha igitureba neza itwishimire mbere rero yo gusoma ijambo ry'Imana Imana yampaye reka tubanze dusenge Imana turagushima kubera kuri Imana nziza Imana ifite urukundo rwinshi Imana itwitaho turagushimira kurinda kwawe Imana waraturinze twebwe twese kugeza amaginga ya warakoze icyubahiro n'icyawe wakoze kutuzana mu nzu yawe Imana wakoze ko twabanye nawe udushyigije muri uyu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe Imana imitima yacu iciye bugufi ngo twumve icyo tubwira dushoboze rero kumva ijambo ryawe kandi twumvire kugira ngo dukomeze dutere intambwe mu byawe dukomeze Imana kukubaha no kukubahisha dukomeze gukora ibishimwa nawe urakoze rero reka icyubahiro kibi cyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen tugiye gusoma rero ijambo ry'Imana Imana yaduhaye kuri uyu munsi ni ijambo ryiza mu byukuri bamwe twari dusanzwe turiza ariko mu byukuri ijambo ry'Imana ntabwo risaza rihora ari rishya ijambo ry'Imana n'ibyo kurya niyo mpamvu niyo rigaruse nyine n'iryo funguro nyine Imana iba yatugeneye kubera ko ubizi ko hari impamvu nuko ngo ijambo ry'Imana ntabwo ryayimanukira ubusa ntabwo risubirayo ubusa ahubwo riko ricyarizanye rero bene data dutega amatwi ijambo ry'Imana rirasobanutse nk'uko ukunda kubivuga ubwaryo rirasobanutse kubera ko ryahumetswe n'Imana rero ibyo umunsi turasoma mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana igice ni icya kane turahera ku murongo wa karindwi hanyuma tugeze ku murongo wa makumyabiri n'umwe urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya kane duhere ku murongo wa karindwi reka tuhasome mu izina rya Yesu mu twa magambo haranditse ngo Imana ni urukundo gukunda Imana na bagenzi bacu bakundwa dukundane kuko urukundo ruva ku Mana umuntu wese ukunda yabyawe n'Imana kandi azi Imana udakunda ntazi Imana kuko Imana ari urukundo iki ni cyo cyerekanye urukundo rw'Imana muri twe nuko Imana yatumye umwana wayo w'ikinege mu isi kugira ngo tubone uko tubeshwaho nawe muri iki nimo urukundo ruri si uko twebwe twakunze Imana ahubwo nuko Imana ariyo yadukunze igatuma umwana wayo kuba impongano y'ibyaha byacu bakundwa ubwo Imana yadukunze ityo natwe dukwiriye gukundana uhereye kera kose ntihigeze kubaho umuntu wabonye Imana nyamara nidukundana Imana iguma muri twe urukundo rwayo rugatunganiriza muri twe rwose iki nicyo kimenyesha ko tuguma muri yo nayo ikaguma muri twe nuko yaduhaye ku mwuka wayo natwe twarabibonye kandi duhamya ko data wa twese yatumye umwana we kuba umukiza w'abari mu isi uvuga yuko Yesu ari umwana w'Imana Imana iguma muri we nawe akaguma mu Mana natwe twamenye kandi twizeye urukundo Imana idukunda Imana ni urukundo kandi uguma mu rukundo aguma mu Mana Imana ikaguma muri we ibyo nibyo bimaze gutunganya rwose urukundo muri twe
kugira ngo tuzatinyuke ku munsi w'amateka kuko uko ariko turi muri iyi si. Mu rukundo ntiharimo ubwoba, ahubwo urukundo rutunganijwe rwose umara ubwoba, kuko ubwoba buza n'igihano kandi ufite ubwoba ntiyari yashyikira urukundo rutunganijwe rwose. Turayikunda kuko ariyo yabanje kudukunda. Umuntu navuga ati nkunda Imana akanga mwene se aba ari umunyabinyoma, kuko udakunda mwene se yabonye ntabasha gukunda Imana atabonye. Kandi dufite iri tegeko ryavuye kuri yo ngo ukunda Imana akunde na mwene se. Iri niryo jambo ry'Imana Imana iduhaye, ni ijambo ryiza kandi ni ijambo risobanutse. Imana itwibukije urukundo. Imana ni urukundo, ishaka ko nabayimenye n'abayo abayizera barangwa n'urukundo. Ibi ni ibintu bikomeye kandi turi kubibwirwa mu gihe Imana ibona ko tubibwirwa, kubera ko urukundo muri iyi minsi rusa nk'aho ruri kugenda rukonja. Abantu ntabwo bagikundana, abantu birebaho, abantu bizirikana ubwabo, ariko ijambo ry'Imana riratumanukiye. Ijambo ry'Imana rije kutwibutsa gukundana, kubera ko niki Imana idusaba, dukundane bene Data. Dukundane kubera ko Imana iratubwiye ngo ntabwo wavuga ko ukunda Imana udakunda mwene so. Kubera ko kugeza ubu ntabwo turabona Imana mu maso n'amaso yacu, icyo tuzi kandi duhamye tudashidikanya ni uko Yesu we yaje mu isi mu gihe cyagenwe, mu gihe cyateganijwe. Yari yarahanuwe kuva kera kose, yarahanuwe. Yesu yarahanuwe hashira igihe kinini cyane, hanyuma igihe cyagenwe kigeze aza mu isi. Abari b'icyo gihe babanye nawe baramubonye, babanye nawe, yabanye n'abigishwa be, yabanye n'intumwa ze, yagaburiye abantu, yakijije abarwayi. Yesu we yarabonetse, Yesu yarabonetse. Ariko Imana Data nta muntu urayibona n'amaso ye. Rero iyo tuvuga ko dukunda Imana, iyo tuvuga ko dukorera Imana, iyo tuvuga ko twayobotse Imana, hari ikibazo tubazwa. Ikibazo kivuga ngo ese ni gute wavuga ko ukunda Imana utarabona mu gihe wanga mwene so mubana iminsi yose, mu gihe udakunda mwene so mufatanyije urugendo, mu gihe udakunda mwene so muri kumwe mu itorero, mu gihe udakunda mwene so muturanye, mu gihe udakunda mwene so muri kumwe mu kazi, mu gihe udakunda mwene so muri kumwe mu ishuri, mu gihe udakunda mwene so muhura muri ubuzima. Cyabaye ikibazo gikomeye niba umuntu yibwira ko akunda Imana, niba umuntu yibwira ko akorera Imana, agashyiramo n'imbaraga nyinshi cyane, agashyiramo n'umwete mwinshi cyane, akanavunika cyane, akarara amajoro cyane, akajya no mu butayu cyane, agakora imirimo ihambaye, ariko adakunda mwene se. Aho harimo ikibazo gikomeye bene Data. Kandi Imana yadukebuye, kandi tujye twemera Imana idukebure, kandi tujye twereka Imana ko twumvise. Bishimisha Imana cyane cyane mbivuge iyo twumvise ijambo ry'Imana tukagira icyo dukora, iyo twumvise ijambo ry'Imana tukagira icyo duhindura. Ibyo bintu Imana irabikunda cyane. Iyo twisubiyeho, niba hari umuntu wanga kwisubiraho akavuga ati mu by'ukuri uyu muntu nta n'icyo dupfa, nta n'impamvu yo kumwanga kuko ntabwo ari njye wamuremye, nta n'impamvu yo kumurwanya cyangwa kumugira ishyari kuko imigisha ahagazemo ntabwo ari njye wayimuhaye, nta n'impamvu. Rero bene Data, ijambo ry'Imana ry'uyu munsi rirasobanutse, ni iritwibutsa gukundana. Gukundana bitari amagambo gusa, ahubwo no mu bikorwa.
mu bikorwa bishatse kuvuga ngo niba mwene so afite ikibazo gerageza kwifatanya nawe no gukora ibyo ushoboye kugira ngo umufashe si nibazo gusa niba mwene so ari mu migisha afite umunezero afite ibyishimo afite ibirori gerageza gukora ibyo ushoboye kugira ngo wishimane nawe bivuze ngo jambo ry'Imana yabitubwira ngo twishimane n'abishima tubabarane n'ababara ubwo ni rwo rukundo kumenya mwene so situation arimo ukagendana nawe muri urwo rugendo Imana yadusobanuriye kubera ko ibihe byacu biratandukanye niba nishimye niba hari Imana yakoze niba hari isezerano Imana yashoje kuri njye ntabwo bivuze ko no kuri mugenzi wanjye ariko byagenze anga Imana igidufashe cyane niba umuntu yishimye ni gihe cye ubwiriza yarabivuze ko ibihe bitandukanye ariko niba kandi nanone mwene data babaye yahuye n'ingorane ntabwo ari igihe cyo kumwishima hejuru cyangwa kumuseka cyangwa kumukoba uya ahubwo ni igihe cyo kwifatanya nawe muri uwo mubabaro no kugerageza kumwereka ko umushyigikiye mu ngorane arimo muri kumwe umufashe mu mugongo ahangaha turabizi cyane ijambo ry'Imana kandi ribivuga neza ngo icyo wifuza ko mugenzi wawe yagukorera nawe kimukorere ibyo ni ibintu bisobanutse pe aho turahirengagiza ukumva ko niba ugize ibirori n'urugero abantu bagushagara bakishimana nawe bikaryoha ariko ni ukirengagiza ko mwene so nawe n'igihe nikigera nawe uzabimukorera hari ituzi ibyiza jambo ry'Imana yavuga ngo mu ibyiza murabizi iyi Imana yabahaye kumenya icyiza n'ikibi hari ijambo ry'Imana ridusaba gukundana kumenya ibyiza gukora ibyiza tugifite uburyo urukundo nyakuri rurangwa no gukora neza nicyo bisobanura kuko ntabwo aba kukunda mwene so nta rukundo mugaragariza aha tujya dutsindwa cyane umuntu akabaho mu buzima bwe gusa akavuga ati ntawe mbangamiye ntacyo mutwaye ntawe nzahurira nawe nuko ugasanga umuntu yabaye nyamwigendaho ntabwo ari byiza burya turakeneranye hari aho uzagera nawe ukabona ko ukeneye abantu hari igihe Imana ikunyuzamo nawe ukabona noneho ukeneye abantu babandi wahinyuraga babandi wasuzuguraga abantu utitagaho hari igihe nawe ugera ukabura abakeneye rero icyo tukizirikane ijambo ry'Imana ry'uyu munsi ridusabye urukundo bene data rero tugerageze ntabwo mu by'ukuri biba byoroshye ntabwo mu gihe duhagazemo ntabwo byoroshye ariko birashoboka mu gihe duhagazemo ni urugamba ariko tugomba kururwana kubera ko ijambo urukundo ni ijambo rikomeye ariko ni ijambo rihatse byose kubera ko ngo byose bizarangira ariko urukundo ruzagumaho kandi ikindi nanone kitwereka ko tugomba kugira urukundo ni urukundo rw'Imana Imana yadukunze urukundo rutangaje yemera kuduha umwana wayo w'ikinege kugira ngo aze mu isi atwitangire adupfire urwo rukundo ni ntagereranywa ni urukundo rukomeye cyane benshi muri twe tutanageraho kuba waba ufite umwana umwe ukemera kumurekura ukemera kumutanga ntabwo twebwe abantu ibyo bintu twabishobora ariko Imana mu bumana bwayo yaremeye itanga umwana wayo w'ikinege Yesu Kristo iramurekaza mu isi mu by'ukuri itamurekuye ikintu cyiza yari ibizi ko aje mu isi mbi kandi aje kubabazwa ariko iremerera mutanga kugira ngo tubone ubugingo ni ikintu gikomeye icyo ngicyo ubwacyo tugitekerejeho tukakizirikana cyane mu buryo bwimbitse twagira urukundo kuko Imana yaradukunze cyane Imana yakunze abari mu isi cyane bituma itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho yo n'amagambo tuzi n'amagambo dukunda n'amagambo dukunda kuvuga ariko ntituyaha uburemere afite ntituyaha agaciro kayo
kuba Imana yarakunze abari mu isi cyane ikareka umwana wayo w'ikinege ni ibintu bikomeye bene data ni ibintu bikomeye twige kugira urukundo tugira urukundo tugerageze kubera ko Imana niki dushakaho tugerageze Imana ni urukundo gukunda Imana na bagenzi bacu jambo ry'Imana rikatubwira ngo dukunde bene data kuko turi kumwe muri ubu buzima tunakunda Imana nibyo kuko Imana ituyireba ariko tugomba kuyikunda nawe yaradukunze ariko rero ntituzabije ngo dukunde Imana gusa tudakunda bene data aniho arishingira ijambo iki ni kimana ishatse kutwibutsa tugerageze bene data rero Imana ibahe umugisha mwakoze kuza mu nzu y'Imana Imana ibahembere ni byiza mwakoze gutega amatwi ijambo ry'Imana n'abazarikurikira nyuma kuri Kwizera Yesu TV namwe tubasaba uyu mugisha uva ku Mana twese tugere ikirenge mu cya Kristo dukundane dukunde bene data tubifurize ibyiza twifatanye nabo muri uru rugendo yaba ari guca mu bikomeye twifatanye nabo abari mu migisha twifatanye nabo kuko nuruvange ahari kurira kwararira umuntu none ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuka rero urumva ko ni turabisangiye ni ibihe bigenda bihindagurika ariko hahirwa uwihangana akageza ku mperuka kuko uwo ni uzakizwa bene data Imana ibahe umugisha bene data Imana ikomeze kubarinda ikomeze kubagura bene data turi gusatira impera z'umwaka Imana ibane natwe izaduhe gusoza umwaka neza iduhe gutangira undi mu mahoro twe n'imiryango yacu icyo nicyo mbifuriza kandi Imana niyo kwizerwa no kubikora izabikora reka dusenge Mana turagushimira ku ijambo ryawe ryiza iri ni ijambo rikomeye ijambo ritwibukije urukundo ni ngombwa turinginde kugira ngo umwuka wera dushoboze gukundana gukunda bene data gukunda Imana ibyo nibyo dusaba mu gihe cya none rero duciye bugufi ngo twakire ijambo ry'Imana rikorere muri twe ijambo ry'Imana ribe muri twe rigwiriye ijambo ry'Imana kandi dutere kumvira kugira ngo tubashe gukora ibyo Imana ishaka rero Mana urakoze kubwira ijambo tuguhaye icyubahiro Mana kandi n'ukuri igihe cyose uradukunda turabizi natwe duteye umutima wo gukunda kubera ko nibwo tuzahesha izina ryawe icyubahiro reka rero ukomeze kubana natwe no kuturinda byose tubisabye mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na sisi